uyu ni umwanya wo kumva no gusobanukirwa ijambo ry'Imana mugezweho n'umuryango w'amatorero Beteli mu Rwanda. Turashima Imana kuri uyu wa gatatu tariki 26 kwezi kwa munani 2020. Turizera ko mwese Imana ikomeza kubarinda no kubafasha kunyura muri ibihe bitoroshye isi irimo, mukabinyuramo mwizera kandi mwiringira Imana. Rero turanezerewe kubana namwe kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana. Turabakunda mwese, na niyo mpamvu tudahwema kubazanira ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Rero Imana iguhe umugisha wowe utwumva, Imana ibahe umugisha mwese, kandi umwuka wera akingure imitima yacu kugira ngo ijambo ry'Imana ribone umwanya. Uyu munsi rero ubutumwa bwiza tubazaniye, tukatwizera ko ubutumwa bwiza buracyari imbaraga z'Imana zizanira agakiza ku wizera wese, uhereye ku Muyuda ukageza ku Mugiriki, ni kuvuga umunyamahanga. Kandi turagushimira Imana, wowe ufite inyota n'inzara byo gukiranuka, wowe unyotewe ijambo ry'Imana, cyo ni kimenyetso cyiza imbere y'Imana. Kuko Yesu yaravuze ngo hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka, nibo bazahazwa. Mu gihe isi itwemeza yuko umuntu aronse ibyo kurya n'ibyo kunywa n'ibyo kwambara n'ibyo kwishimisha, inzu nziza n'ibindi bintu byinshi cyane, isi itwereka ngo ibyo bizaba bihagije. Ariko Bibiliya siko ibibona. Nubwo watunga ibyo mu isi byose, ariko ukibagirwa ibitunga ubugingo bwawe ari ryo jambo ry'Imana, ukibagirwa ubusabane bwawe n'Imana yakuremye, ntacyo uzaba ufite, ntacyo uzaba utunze. Na nibyo Yesu yavuze ngo umwana w'umuntu byamumarira iki kunguka ibyo mu isi byose ariko ngo agatakaza ubugingo bwe. Satani rero kuko ari se w'ibinyoma, akaba ari we ayobya isi, akomeza gushuka abantu abahisha ko bafite roho, bafite ubugingo butazapfa iteka ryose. Umuntu afite ibintu bitatu, ntago tusiba kubabwira no kubibutsa. Imana yaremye umuntu mu buryo imuha ibintu bitatu bimugize. Umuntu agizwe n'umwuka n'ubugingo, ariyo Bibiliya yita umuntu w'imbere, l'homme intérieur, cyangwa mu cyongereza inner being, akaba agizwe n'umubiri uyu tubona dukunda kwitwararika cyane nk'uko ari umubiri wonyine utugize. Ariko turabizi uko uyu muntu apfuye, Bibiliya iravuga ngo wa muntu w'imbere agizwe na bibiri bya gatatu by'ibigize umuntu, ariwo mwuka n'ubugingo, l'esprit et l'âme, cyangwa spirit and the soul, umwuka n'ubugingo. Ibyo rero bimuvamo bikagenda, na niwe muntu ukuri by'ukuri kugeza aho hazaba umunsi w'izuka ry'abapfuye, hanyuma hakazaherukira urubanza rw'abantu bose. Uyu munsi rero twashaka kwibutsa gusa ngo nk'uko ujya witwararika gushaka icyo abisi bita imibereho, ni kuvuga amafaranga akubashisha kugura ibyo ukeneye, uzajya unibuka ko ufite na roho, ufite n'umwuka n'ubugingo bikugize, nabyo bifite icyo bikeneye, kandi icyo bikeneye Imana yabishize mu ijambo ryayo. Reka rero twinjire rero muri uyu mwanya wo
gusangira ijambo ry'Imana. Yesu yaravuze muri Yohana, aravuga ngo ibice bitandatu, ngo umubiri ntacyo umaze. Iyo jambo ni ijambo dukwiye kumenya neza, ngo umubiri ntacyo umaze. Suko umwami avuga ko umubiri tutakwiye kuyitwararika, ko Bibiliya arahandi tubwira nko Bakorinto ngo uzangiza umubiri we Imana izamurimbura, ngo kuko ngo ntimuzi yuko imibiri yanyu ari ingoro y'Imana, ari ingoro y'Umwuka Wera. Murumva ko Imana iha agaciro n'imibiri yacu mu buryo itazihanganira umuntu azafata umubiri we akawangiza akawukoresha ibyonona kuri wa munsi w'urubanza, nabyo azabiryozwa. Nabwo rero iyo jambo kwe kuryumva ko umubiri Yesu awusuzugura, oya, arashaka kutubwira ibikurikira. Ngo umubiri ntacyo umaze, ngo umwuka niwe uzana ubugingo. La chair ne sert de rien car c'est l'esprit qui vivifie. Umubiri ujyamara amaraso ngo ntabwo ari wo bugingo, ngo ariko ngo umwuka ngo niwe atanga ubugingo. Hanyuma agahita avuga ngo kuko ijambo ryanjye ngo ririmo umwuka n'ubugingo. Vuga ngo Imana ntabwo isuzugura umubiri, kuko niwe yawuremye, kandi Imana ituye mu bizera, mu mitima yabo nayo ikaba iri mu mubiri. Ariko Imana iravuga ngo ukwiye kumenya ko uyu mubiri uhawe akanya gato. Bibiliya ivuga muri Zaburi ya 90 ngo ubuzima bw'umuntu ni bugufi cyane, ngo buri hagati y'imyaka 70 na 80. Nimba nta mpanuka yaje ukarwara kugira ngo upfe mbere, ariko mu bisanzwe iyo umuntu atagize impanuka n'ibyago byatuma apfa mbere y'igihe, moyenne average Imana ivuga muri Zaburi ya 90. Ni byiza gusomera Zaburi ya Mose. Zaburi ya 90 irimo amagambo y'ubwenge, irimo impanuro zikomeye cyane zakugirira akamaro. Aravuga ngo imyaka y'umuntu ngo ni 70, ngo ukomeye ngo ni 80, ngo ibyirato tubona muri iyo myaka ngo nibyubusa, ngo kuko biratumuka nk'inzozi cyangwa nk'amazi ahurura. Muri ayo mazi yaruhurura yagiye atembana n'ibintu byose bikagenda. Ngo rero ngo ibyo tuvana muri iyo myaka yacu nimba tutayibayemo tubaha Imana, ngo byose bizatemba nk'uko ruhurura itembana ibyo isanze mu nzira yayo, amazi yaruhurura. Rero uyu munsi rero ukwiye kubimenya yuko Imana ikubwiye yuko ubugingo bw'umuntu ntibuva mu byo atunze nubwo byaba ari iby'amirenge. Akwiye kumenya ko ubuzima, la véritable vie, ubuzima bw'ukuri ntago buva mu bintu utunze nubwo byaba ari byinshi gute. Ni Yesu wabivuze ngo mwirinde irari ryose, ngo gardez-vous de toute avarice car la vie d'un homme ne dépend pas de ses biens futiles dans l'abondance. Ngo mwirinde irari ryose, ngo ubugingo bw'umuntu ntibuva mu bihinda atunze, ntibuva mu bwinshi bw'ibyo atunze, ngo ahubwo ubugingo buri muri Yesu Kristo. Ijambo ry'Imana iyo uryizeye ririmo ubugingo, kuko Yesu ni ijambo. Haleluya. Reka rero tuganire rero kuri iri jambo ry'Imana, ariko ntabwo ari ibiganiro nk'ibiganiro, ni ijambo ry'Imana tugira twumve icyo Imana itubwira kuri uyu munsi. Kuri wewe ukunda kumenya ijambo nyamukuru riri buvugwe mu magambo menshi turi buvuge, ariyo bita mu gifaransa titre cyangwa mu kinyarwanda umutwe cyangwa topic mu cyongereza, iravuga ngo urifuza kubona Imana. Umutwe w'ijambo ry'Imana dusoma uyu munsi ni ikibazo: urifuza kubona Imana. Yaba urusanzwe uyizi, Imana ntago uyimenya ngo birangire. Tuzakomeza kuyimenya, ariko tuzayimenya uko iri nitugerayo.
igezo turi mu ijuru nibyo Paulo yanditse mu Bakorinto mu rwandiko rwe yaravuze ngo ntabwo ngo tubona nkuko ibintu bikwiye kuba bibonwa hari igihe ukituza kubona uko bikwiriye ariko nikigera Imana izakuraho igihu noneho turebe Imana biduwe no kuzayimenya nkuko iri ariko mu gihe cyose turi muri isi turi muri umubiri turi mu rugendo ntabwo dushobora kuyimenya nkuko bikwiriye iduha gusa ubumenyi buduhesha agakiza aribwo buri mu ijambo ry'Imana na niyo mpamvu rero urugendo rwo kumenya Imana ni urugendo rurerure na nibyo Bibiliya ivuga ishaka gusobanura ko atari ikintu ugeraho rimwe kikarangira hari ikintu bita mu gifaransa dynamique ivuga ngo ubuzima bw'umukristo n'ubuzima burimo dynamique n'ubuzima buva buri munsi ahantu bugana handi nicyo Bibiliya yise kuva mu bwiza tujya mu bundi bwiza ntabwo ari ikintu uvuga ngo Imana nayimenye birarangiye oya usanu yimenya ubu ukwakomeza kugendera mu ijambo ryayo ukakomeza kurushizaho kuyimenya na nibyo tuza kwiga uyu munsi yuko ubugingo ushobora kuba warize Yesu Kristo ukabuzi yuko Imana warayibonye ariko Imana iracyashaka kongera kukuyereka mu rundi rwego na ushobora kuba ntabwo urabona Imana ntuzi nuko wayibona uyu munsi yo namahirwe nukurikira ijambo ry'Imana uraza kubona Imana urumva iri jambo rero ry'uno munsi ubutumwa bw'uno munsi bureba abamaze kwizera bukareba n'abatarizera kandi muzaje mwibuka iyo twebwe duhagurutse kuvuga ubutumwa bwiza nago tuba tuvuga inkuru z'amadini tuba tuvuga ijambo ry'Imana rirenze kure amadini ni ijambo rireba buri kiremwa muntu cyose yaba ufite idini yaba utarifite yaba usenga n'udasenga iri jambo tuvuga rireba buri muntu wese reka rero dusome ijambo ry'Imana muri Yesaya ibice bitandatu ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa gatatu ijambo ry'umuhanuzi Yesaya Yesaya abayeho mu kinjana cy'umunani imbere ya Kristo Yesaya ari umuntu w'umunyacubahiro i Buyuda mu mugwa mukuru Yerusalemu reka rero dusome ijambo riri mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya ibice bitandatu ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa gatatu mu mwaka umwami Uziya yatanzemo mu kinyarwanda ratubwira ko umwami ntapfa aratanga mu mwaka umwami Uziya yatanzemo nabonye umwami Imana yicaye ku ntebe y'ubwami ndende ishizwe hejuru igishura cyayo gikwira urusengero abaserafi bari bahagaze hejuru yayo umuserafi wese afite amababa atandatu abiri yayatwikirizaga mu maso he yandabiri yayatwikirizaga ibirenge bye ayandabiri yarayagurukirishaga umwe avuga ijwi rirenga abwira mugenzi we asingiza ati Uwiteka nyiringabo arera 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 isi yose yuzuyemo icubahiro cye hano turabona umuhanuzi Yesaya aratubwira ikintu gikomeye cyane aravuga igihe kizwi neza mu mateka ngo yabonehemo Uwiteka Imana hano Yesaya aravuga ko yigeze kubona Imana ariko ntabwo avuga ko yayibonye mu gihe icyo ari cyo cyose avuga igihe runaka kandi cyanditswe mu mateka yaboneye ho Imana icyo gihe Bibiliya itubwira hano ni ryari Yesaya yabonye Imana aravuga ngo ni igihe umwami Uziya yatanzemo ngo niho Yesaya yabonye umwami Imana nuvuga ngo c'est une période historique kuko ikigihe turaza kukibona
nigiye kizwi mu mateka. Nuvuga ngo rero hari impamvu Yesaya yatanze iyo precision, yatanze yadomyeho urutoki icyo gihe yaboneyemo Uwiteka Imana. Aratubwira ngo ni mu gihe umwami Uziya yatanzemo. None umwami Uziya ibyo twabimenya dute? Uretse amateka uko amuvuga, ariko twe turaza kubaza Bibiliya icyo ivuga ku mwami Uziya mbere yo kuza kumva impamvu ari cyo gihe Yesaya yabonyemo Uwiteka umwami Imana. Reka dusome mu ngoma za kabiri ibice 26 ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 5. Kadusome, nuko Abayuda bose bajyana Uziya amaze imyaka 16 avutse, baramwimika aba umwami mu cyimbo cya se Amasiya. Yubaka Eloti ahagarurira Ubuyuda umwami Amasiya amaze gutanga sanze basekuruza. Uziya atangira guteka yari amaze imyaka 16 avutse, amara imyaka 52 i Yerusalemu ari ku ngoma. Iyi ni imwe mu ngoma zarambye cyane mu ngoma z'abami b'Abayuda. Kandi nyina yitwaga Yekiriya w'i Yerusalemu. Uziya akora ibishimwa n'Uwiteka nk'ibyo se Amasiya yakoraga byose. Amaramaza gushaka Imana mu bihe bya Zekariya umukozi Imana wari ufite ubwenge bwo kumenya ibyerekanwa. Kandi igihe cyose yamaze ashaka Uwiteka, Imana imuha umugisha. Hano turabona uyu mwami Uziya, baratubwira uwari we. Umwami Uziya yategetse i Buyuda, kapitali cyangwa umurwa mukuru Yerusalemu, mu kinyejana cy'8 mbere ya Yesu. Niho umwami Uziya yimye ingoma asimbuye se Amasiya, kuko Amasiya yari yivuganywe n'ibyegera bye aryo bita assassinat. Nuvuga ngo Amasiya yaramaze gutanga yishwe n'ibyegera bye, hanyuma Uziya niyo mpamvu yagiye kumusimbura ari umwana muto w'imyaka 16. Hanyuma ingoma ye mumvise ko yamaze igihe kirekire imyaka 52. Na niyo mpamvu rero ku ngoma ye hari abahanuzi bagera kuri 3 Imana yahagurukije ku ngoma ya iyo mwami Uziya. Tumvise umuhanuzi Yesaya, hari umuhanuzi Hoseya n'umuhanuzi Amos. Abo bahanuzi kori 3 bakora Imana ku ngoma y'umwami Uziya. None hano turabona ko Yesaya atubwiye neza ni ryari yabonye Imana. Yayibonye ku ngoma y'umwami Uziya, ariko ntabwo ari ku ngoma ye igihe cyose yamaze iyo ngoma. Ngo yabonye Imana umunsi ingoma ya Uziya yarangiye, umunsi yatangaga, umunsi yapfaga. None se mbere yaho Yesaya ntihari bwakabona Imana? Ese ni uwo munsi nyine Yesaya yaje kuba mu bahanuzi b'Imana? Hano ukwiye kumenya yuko nimba Yesaya avuga yuko yabonye Imana igihe umwami yatangaga, hari impamvu iyi revelation, uko guhishurirwa Imana, uko kubona Imana kwa Yesaya aguvuze cyane kurusha n'ibindi byose bihe ashobora kuba yarabanyemo n'Imana. Nuvuga ngo hari igihe Imana itwiyereka mu buryo buhambaye, bikanahindura amateka yacu, bikanatwinjiza mu rundi rwego rw'umuhamagaro wacu nimba turi abakozi b'Imana. Hano rero Yesaya rero aravuga ngo igihe umwami yapfaga, igihe umwami yatangaga, ngo niho yabonye Imana. Haleluya. Hano ni ikintu gikomeye cyane. Kubera iki se yabonye Imana ari uko umwami yatanze? Igisubizo kandi kiri muri Bibiliya, muri iki gice nyine ingoma za kabiri ibice 26 ku murongo wa 16 kugeza kuri 21. Reka dusome ngo umwami Uziya yishyira hejuru afatwa n'ibibembe. Ariko agize imbaraga Uziya
ariyogeza mu mutima we yishira hejuru bituma akora ibyo gukiranirwa acumura ku Uwiteka Imana ye kuko yinjiye mu rusengero rw'Uwiteka akosereza imibavu ku cyotero cy'imibavu Azariya w'umutambyi ahera ko yinjira amukurikiye kandi ari kumwe n'abatambyi b'Uwiteka abagabo b'intwari 80 babuza umwami Uziya baramubwira bati yewe Uziya we ibyo ukora si umurimo wawe kosereza Uwiteka imibavu ahubwo n'uw'abatambyi bene Aroni berejwe gukosa imibavu ahera uhave kuko warengereye kandi ntibizaguhesha icyubahiro kivuye ku Uwiteka Imana Uziya ararakara kandi yari afite icyotero mu ntoki yenda kosa imibavu mu ruhanga rwe ari imbere y'abatambyi mu nzu y'Uwiteka iruhande rw'icyotero cy'imibavu Azariya umutambyi mukuru n'abatambyi bose baramureba maze babona ibibembe bimufashe mu ruhanga bahuta kumusunika ngo have ndetse nawe ubwe yihutira gusohoka kuko Uwiteka amuteje indwara nuko umwami Uziya aba umubembe ageza ku munsi yatangiyeho aba mu nzu ye ya kato ari umubembe kuko yaciwe mu nzu y'Uwiteka umuhungu we Yotamu aba umutware w'inzu y'umwami acira abantu bo mu gihugu imanza murumva hano nuguvuga ngo rero uyu mwami Uziya yaje gukora ibyiza kuvaho yagiriye ku ngoma asimbuye se Amasiya agendera mu nzira zitunganye nk'inzira Dawidi yagendeyemo kuko aba bose nabo mu nda y'ingoma ya Dawidi kuko n'ubwami bw'Ubuyuda tuvuga hano nabwo ari ubwami bwa Isiraeli bw'amajyaruguru umugwa mukuru Samaria turavuga ubwami bw'Ubuyuda umugwa mukuru Yerusalemu Imana yashigaje kubera isezerano yahaye umwami Dawidi urumva ko yagendere mu nzira z'Imana iminsi yose kuva ari muto kubera ko yakuriye ku birenge by'umukozi w'Imana Zakariya ngo twabibonye yuko ku mu gihe cyose cya Zakariya ko Zakariya yarafite ijwi ry'Imana rafite iyerekwa ry'Imana na niyo mpamvu mu gihe cyose umwami Uziya akiri muto afite imyaka 16 kuzamuka agenda akura rero mumvise ko ikibazo nuko yimye ingoma akiri muto ko ise yarapfuye yishwe n'ibyegera bye hanyuma aba umwami akiri muto ariko Imana yamushize hafi uyu mukozi w'Imana Zakariya yarafite ijwi ry'Imana yarafite amayerekwa y'Imana bigatuma agenda muyobora akoresheje ijwi ry'Imana amubwira iby'Imana yanga n'iby'Imana ikunda igihe cyose yari ku birenge bya Zakariya yagendeye mu nzira z'Uwiteka ariko kandi mu gihe cyose yashatse Uwiteka ngo Uwiteka yamuhaye umugisha amuhaye igitinyiro atsinda abanzi b'ubwami bwe atera imbere muri byose ari mu buryo bwa technique atera imbere ari mu buryo bwa gisirikare atera imbere mu buryo bw'ubukungu atera imbere hari mu buryo bwa technology icyo gihe yabayesheje gukora ibintu technique bihanitse nk'ibintu byo kuvana amazi kure bakayazana mu murwa n'ibindi byinshi cyane bijyanye na technique y'icyo gihe ikoranabuhanga icyo gihe byose Imana ibumuheramo umugisha arakomera hanyuma rero nk'uko umwana w'umuntu rero bihora yumugendekera kenshi iyo akiri muto iyo nta bintu bihambaye arageramo aba umuntu usanzwe ari umuntu uciye bugufi ariko kenshi iyo amaze kuzamuka Imana ikamuha umugisha akaba umuntu ukomeye akagera mu bintu bihambaye kenshi na kenshi benshi Satani ubwibone arabafata none bagatangira kuba mu bwirasi bakibagirwa aho baturutse bakibagirwa aho Imana yabavanye ibi niyo byashikiye umwami Uziya atangira kwishira hejuru mu kwishira hejuru kwe rero akibagirwa aho Imana yamuvanye yahise akora ikintu kibi cyangwa n'Imana we yari umwami ku ngoma y'i Buyuda hanyuma ararengera ava mu murimo yahawe
wo kuba umwami muri cyo cubahiro cye yasigiwe amavuta y'ubwami ariko ntabwo yasigiwe amavuta y'ubutambyi kuko ubutambyi n'ubw'abalewi kandi uyu rero yari umuyuda yari mu muryango wa Yuda kuko Dawidi mwenye Isayi babarizwa mu muryango wa Yuda Yuda yari mu bahungu 12 ba Isiraeli ariwe Yakobo hanyuma abo ni bakomukagamo abami bibu Yuda hanyuma we ajya rero kurengera ava mu byo Uwiteka yamuhamagariye kuba umwami w'ubwoko bwe hanyuma ararengera ajya no gukora umurimo ureba abalewi kandi isabalewi bose ureba aho umuryango wa Aroni hanyuma ajya rero gufata icyotero ngo ajye kosoza imibavu mu nzu y'Uwiteka ku gicaniro cy'imibavu ahera ajya gukora umurimo w'abatambyi kandi atari umutambyi we yari mu yari wo mu nda y'ingoma ni ukuvuga abayuda yari ukomoka mu rubyaro rwa Dawidi ntabwo akomoka mu rubyaro rwa Aroni kuko abakomoka mu rubyaro rwa Aroni nibo inzu y'abatambyi we akomoka mu nda y'ingoma mu nda ya Dawidi bo bafite ingoma nibafite igicaniro bafite ingoma rero aho rero ajya kuvanga ibintu il est allé mélanger l'autel et le trône ajya kuvanga ingoma ni n'igicaniro kandi ingoma ifite abayigenewe n'igicaniro gifite abakigenewe bene Aaron arinjira rero kuko daimoni ubwira si daimoni kwishira hejuru bibiliya bitubwiye yamaze kumufata noneho aragenda afata icyotero ngo ajye kosera imibavu kandi n'umurimo w'umutambyi hanyuma umutambyi mukuru twabyumvise umutambyi mukuru yitwa Azariya aramubwira ati mwami Uziya urarengereye ibi ntago biri bukugwe neza uyu si umurimo wawe uyu ni umurimo w'abatambyi bene Aroni ntago uri buve hano mahoro ariko ntiyabumvira arakomeza icyo yatangiye kujya kwambura abantu ubutambyi abe umwami abe n'umutambyi umuntu umwe gusa ahuje ibyo bibiri ni Yesu Kristo ubwe Yesu niwe mwami na niwe mutambyi mukuru haleluya ari kuriya yari umwami gusa nago yari umutambyi hanyuma arakomeza ngo agende kubikora agende kosoza imibavu gicaniro cy'Imana kandi atari umutambyi Imana imukubita ibibembe biramufata ako kanya mu ruhanga rwe babona ibibembe ngo abatambyi ubwabo uyu mutambyi mukuru Azariya n'abandi batambyi 80 bamufasha baramusunika murumva yuko ako kanya atakazana cyacyubahiro yari afite cy'umwami murumva nago bigeze banamusohora neza ngo ni umwami ako kanya Imana imaze kumutera ibibembe kuko ibibembe muri Bibiliya ni umuvumo uba uri ku muntu noneho ukerekana ko umuntu ahumanye nuvuga ngo iyo umuntu asheshe ibibembe ku ruhanga cyangwa ku mubiri we abahumanye ntago yegeraga abantu yabaga kure murabona ko n'abantu ababembe bagiye bahura na Yesu bahagaraga kure bakavuga ati Yesu mwene Dawidi tugirira imbabazi kuko ntago bashoboraga kwinjira mu bantu ngo babegere noneho baramusunika cyubahiro cy'ubwami nacyo aragitakaza baramusunika aragenda Bibiliya tubwira ngo yahise ahabwa kato ajya kuba mu nzu kure y'abantu niho yabaye kugezaho yatangiye kugezaho yapfiriye nuvuga ngo uyu rero Uziya yahise ashigwa muri lockdown yahise ashigwa muri confinement ubuzima bwe bwose mumva rero izi za confinement za lockdown ntabwo ari z'ubu zatangiye kuva kera icyo gihe rero aba muri ako kazu aba muri aho hantu nk'umubembe kugeza aho igihe yapfiriye uwo mwami Uziya none Bibiliya iratubwira ngo muri icyo gihe apfuye ngo niho umuhanuzi Yesaya yabonye Imana ibi biravuga rero ngo muri icyo gihe Uziya ku ngoma ye ku iherezo rye amaze gufatwa n'ubwibone agafatwa n'ubwirasi urumva ko yatangiye gukora ibintu
bibaza imana nuvuga ngo yagiye kunyaga ubutambyi umurimo wabwo yagiye kwigarura igicaniro arajya agashaka kujya kugihumanya hano rero turabona yuko Yesaya kuba yarabonye imana ari kumwe mu Uziya yapfuye bifite icyo bisobanura mu buryo bw'umwuka tumaze kumva uriya Uziya ko ari mwene amasiya umwami w'u Buyuda yagiye kwima ingoma ya se afite imyaka 16 imana iramurera ku birenge y'umukozi wayo Zakariya niyo mpamvu ingoma ye yamaze kirekire imyaka 52 kandi imana imuha umugisha arakomera mu gihugu aratinywa n'abandi bami b'amahanga ariko kwiherezo yarangije nabi kuko yarangije arengereye arenga imbago imana yamushiriyo ajya gukora icyo adagiye gukora ajya gukora umwe w'abatambyi kandi atari umutambyi kuba rero Yesaya yarabonye imana ari uko umwami yapfuye tukwiye kumenya icyo umwuka tubwira icyo uriya Uziya asimboliza mu buryo bw'umwuka Uziya mu buryo bw'umwuka niki nubwo yari umuntu yari umwami tumaze kubyumva ariko hari icyo asobanura mu buryo bw'umwuka ni ukuvuga ngo rero igihe cyose Uziya yari yizamuye murumva ko yizamuye mbere y'uko ajya mu ngoro y'Imana kwambura abatambyi umurimo w'ubutambyi agashaka gufata ingoma ariho none ayihuze n'igicaniro byombi abariwe uba umutware muri byo murumva yuko umwijima wari umaze kwinjira muri we ndetse no mu gihugu kubera yuko ntago yabyutse mu gitondo ngo noneho akore biriya gusa nuko umutima we hari amazi giye runaka harinjiyemo ubwibone kugezaho yumva kuwiteka ntacyo avuze iyo umuntu amaze kwinjiramo ubwibone ashobora no kwiyumvira ko ari mu rwego rw'Imana bigatuma yumva ko hejuru ye nta bundi butware buhari na yindi autorite iri hejuru ye nuvuga ngo rero uriya Uziya yabaye nk'ikintu gikingira abantu kubona Imana kuko yari amaze kwishyira hejuru mu cyimbo cy'Imana na niyo mpamvu atatinye kwinjira ahera ajye gukora umurimo atahamagariwe il était devenu un obstacle yari yabaye obstacle yari yabaye ikintu kibuza abantu kubona Imana na niyo mpamvu Yesaya avuga ngo umwaka Uziya yapfiriyemo ngo niho nabonye Imana nawe rero mwene data ushobora kuba ufite Uziya wawe mu buzima bwawe ushobora kuba ufite ba Uziya mu buzima bwawe Uziya mu buryo bw'umwuka ni ikintu cyose cyangwa umuntu wese yatuma utabona Imana nta busabane n'Imana ufite kuko Uziya kujya hariya kose imibavu ku gicaniro cy'imibavu ni ukunyaga Imana ubusabane bwayo n'abantu bayo kubera yuko igicaniro icyo gihe ntacyo kiba kikivuze niyo mibavu ntago iba ari mibavu yemewe n'Imana kuko ntabwo yagiye gucanwa koswa n'umuntu yabyemerewe nuvuga ngo rero ukwiye kumenya igicaniro ni umutima wawe imibavu ni amasengesho azamuka mu mutima wawe igicaniro kiri mu mutima wawe kuko ni mu mutima umuntu asabana n'Imana rero imibavu Bibiliya yagiranya n'amasengesho Abisirayeli bosaga imibavu isanzwe ihumura neza imyotsi ikazamuka imbere y'intebe y'Imana Imana ngo ikanezerwa none ikabaha umugisha hanyuma mu isano rishya nk'uko twayivuze kenshi isano rya kera ni igicucu cy'isano rishya l'ancien testament c'est l'ombre du nouveau testament nuvuga ngo isano rishya niryo ritwikurura isano rya kera tukaryumva nuvuga ngo rero cya gicaniro cyo mu isano rya kera haleluya uyu munsi mu byerekeye ubusabane bw'umuntu n'Imana ni umutima wawe
hanyuma ya mibavu na masengesho. Huko yusome umbyaisho Yohana ibice bitanu baratubwira yuko ariya masengesho yacu ngo niyo mibavu. Uyu munsi rero Uziya ni kintu cyose kiza guhumanya igicaniro cy'Imana, kiza kunyaga Imana igicaniro cyayo ari wo mutima wawe. Ibintu byose bifata umutima wawe, umutima wawe akaba ari wo akaba ari byo urarikira, biba byahindutse Uziya kuri wowe n'imbere y'Imana, biba byanyaze Imana igicaniro cyayo mu mutima wawe. Kandi kuko igicaniro cyanyazwe n'ibindi, murumva yuko n'imibavu iri boserezwe kuri icyo gicaniro ibihumanye nayo. Nuvuga ngo n'amasengesho azamuka ku gicaniro cyanyazwe na Satani abahumanye. Na niyo mpamvu mu migani bavuga ngo amasengesho y'umunyabyaha ngo negisesemwa imbere y'Imana. Les prières des pécheurs, c'est une abomination devant Dieu. Ngo amasengesho y'umunyabyaha ntabwo ahumura neza Imana. Impumuro nziza imbere y'Imana ariyo masengesho, na masengesho aturuka mu mutima ari Imana iganje muri uwo mutima. Murumva rero hano rero Uziya tumaze kumva yuko mu gihe cya Yesaya cyangwa mu gihe cy'abahanuzi Oseya na Amose kuri iyo ngoma ya Uziya, tumvise yuko bigeze kwiherezo Uziya yaje kuba igisika hagati y'ubwoko bw'Imana n'Imana, noneho gakingiriza abantu kubona Imana n'ubwiza bwayo, kuko yari yizamuye yishira mu mwanya w'Imana akumva yuko ari we akwiye gukora ibintu byose, akinjira no mu nzu y'Imana adatinya, adahinda imishitsi imbere y'Imana, atubana hera yinjiyemo. Na niyo mpamvu umutambi yaramubwiye ngo hano na hera uhinji ute wowe, ntago uri umutambyi, ntago uri mwene Aroni, ntago uri ukugwe neza, ntago uri buhabwe umugisha imbere y'Imana. Aranavuga ngo nibibuguheshe icyubahiro kivuye ku Iteka Imana, kubera yuko warengereye, warenze imbago zawe, winjiye rero, winjiye muri prerogative z'Imana, winjiye mu burenganzira bw'Imana, ugiye kunyaga Imana uburenganzira bwayo, ugiye kunyaga Imana icyubahiro cyayo. Na niyo mpamvu Yesaya yavuze ngo igiye Uziya yatanga, igiye Uziya yapfaga, ngo niho noneho yabonye Imana. Nawe kugira ngo ubone Imana birasaba yuko ukuraba Uziya muri wowe, birasaba yuko bapfa. Umwumva ko uyu Azariya umutambyi mukuru hamwe n'abatambyi 80 bahise basohora Uziya mu ngoro y'Imana, baramusoye hanze, bamujugunya kure. Nawe ubwe ngo yirebye abona ko adakwiri, amaze kubona ibibembe kuri we yabonye ko nawe ubwe adakwiriye kubaho, ubwe yihutiye kugenda akiruka, baramusunize ariko nawe ubwe arekiselera ariruka, kuko yabonye yuko yagushijisha. No kandi niko byabaye, yapfuye mu kazu yahawe akato, hari mu lockdown, ari muri confinement. Niyo mpamvu ushaka kukubwira ngo harageze yuko nimba wifuza kubona Imana mu buzima bwawe, birasaba yuko usohora bawuziya mu mutima wawe, birasaba yuko wirukana bawuziya ukabavana mu ngoro y'Imana ari wo mutima wawe, kugira ngo ushobore kubona Imana. Igihe cyose bawuziya bakiri muri wowe, igihe cyose bawuziya bakiri mu mutima wawe, igihe cyose bawuziya bakiri ahera h'Imana ari wo mutima wawe, nubwo tuzi ko mu ijuru hari ahera hahera, ariko turabizi ko Imana muri isi yacu ituye mu mitima y'abantu. Umubiri wawe ni ingoro y'Imana, Imana rero yashaka gutura mu mutima wawe n'imiteraturamo. Nushobora rero kubona Imana mu bwiza bwayo, mu mbaraga zayo, mu bushobozi bwayo, mu gihe cyose bawuziya batarasohorwa muri wowe, kandi mu gihe cyose batarapfa. Bawuziya bakwiye gupfa, abo bawuziya tuvuga ntabwo ari abantu, ni ibintu byose byafashe umutima wawe bikawukura ku Mana, ni ibintu byose bigukingira kubona Imana. Bishobora kuba ari irari, bishobora kuba ari icyaha, bishobora kuba ari umuntu runaka yafashe umwanya w'Imana. Ikintu cyose umutima wawe
wabaswe nacyo icyo kintu ukimenye uyu munsi mu buryo bw'umwuka mu mvugo y'umwuka citwa Uziya. Uziya rero ntabwo azigera kwemerera kubona Imana. Nushobora kubona imbaraga zawe zikora mu buzima bwawe. Nushobora kubona icyo Yesu abasha gukora uyu munsi. Nushobora kumenya inzira z'Imana uyu munsi kugira ngo zize guhura n'ibibazo byawe. Nushobora kumenya imikorere y'Imana. Nushobora kumenya ubutwari Imana ifite ku bintu byose biriho. Nushobora kumenya ubutabazi bw'Imana ukuntu buza mu buzima bw'umuntu. Nushobora kumenya ukuntu Imana ibeshaho abantu bayo. Nushobora kumenya imbaraga z'Imana uno munsi zishobora kugukura muri situation iyo yose ushobora ko urimo. Kiretse gusa igikukingiriye Imana ariwe Uziya abanze akurwe muri wowe mu mutima wawe hanyuma kandi agapfa burundu ntagaruke. Ukuziya yajugunywe hanze y'inzu y'Imana hanyuma mu nyuma apfira mu kato. Noneho icyo gihe niyo Yesaya avuga ngo umunsi Uziya yapfiriyemo yatanzemo ngo niho nabonye Uwiteka Imana. Urashaka kubona Imana? Urifuza kubona Imana mu buzima bwawe? Tangira uyu munsi ufata icyemezo cyo kureba muri wowe niki wakwita Uziya, niki cyagukingiriye Imana, niki cyafashe umwanya w'Imana muri wowe, niki cyakubase ukayimbata yacyo, niki uyu munsi ushobora kuba ari n'ubwirasi nk'uko Uziya yafashwe n'ubwirasi. Ushobora kuba Imana yagukuye mu cyavu ikaba yarakuzamuye uyu munsi ukaba wubashwe muri sosiyete, ukaba uri umuntu yubashwe ariko waribagiwe Imana we yakuvanye. Subiza amaso inyuma muvandimwe, subiza amaso inyuma amateka yawe, kora icyo bita un voyage retrospectif, kora reverse, usubire inyuma urebe ukiri muto, urebe igihe wari ukiri umukene, urebe igihe watarabona izo za diploma ufite, igihe wari utarabona ako kazi ufite, igihe wari utarabona ayo mahirwe uyu munsi uhagazemo, igihe wari utarabona ako kazi uyu munsi uhagazemo. Wari iki? Wari he? Wari inde? Imana niyo yakuvanye hariya ikakugeza uyu munsi ahuri. Ese iyo Mana uracyayiha icyubahiro? Wasanga se ibyo byaguhindukiriye Uziya mu buzima bwawe bikaguhisha kubona Uwiteka mu cyubahiro cye no mu mbaraga ze no mu butware bwe. Kinigiye cyuko dukura ba Uziya mu ngoro y'Imana ariyo mitima yacu kugira ngo tubashe kwibonera ubwiza bw'Imana muri iki gihe turimo. Niyo mpamvu uyu munsi Imana iguhamagaye, irakuhamagara ariko mu buryo bw'ikibazo. Urifuza kubona Imana? Urifuza kumbona mu mbaraga zanjye? Urifuza kumbona mu mbabazi zanjye? Urifuza kumbona mu butware bwanjye? Urifuza kubona icyo mbasha gukora? Urifuza kubona nimura imisozi yagaze imbere yawe kakubuza kujya imbere? Urifuza kubona iyo gereza urimo iguteye ubwoba nyikuvanamo nk'uko nakinguye amarembo ya gereza Petero yari yafuyemo na Herode? Nakingura amagereza mu miryango ya gereza mu buryo gitangaza. Urifuza kubona ubwiza bwanjye nk'uko Yesaya ubonye kiriya giheke? Banza ukure ba Uziya mu ngoro yanjye ari wo mutima wawe, hanyuma basore hanze unaruhuke bapfuye kugira ngo ubone ubwiza bwanjye. Uyu munsi ibiguhisha mu maso yanjye nibivaho bigapfa. Noneho intebe yanjye cyangwa igicaniro cyanjye muri wowe nkongera kukigarurirwa, icyubahiro cyanjye ngongera kugaruka mu buzima bwawe, nta kabuza uraza gutangira kubona ibitangaza biva ku Mana. Uraza gutangira kubona imbaraga z'Imana zigendagenda mu buzima bwawe. Uraza gutangira kubona ibyo mbasha gukora. Intambwe rero yo kubona ubwiza bwanjye, yo kubona icyubahiro cyanjye, yo kubona imbaraga zanjye, nuko uyu munsi ba Uziya muri wowe bakwiye kubanza gupfa. Badapfuye ntabwo ari kubakuruka babika ahantu akanya gato, oya, bakwiye gusorwa hanze kandi bagapfa,
kandi wibuke ko nago turo turavuga abantu turo turavuga ikintu cyose kiguhisha mu maso y'Imana gituma udasabana n'Imana gituma utabona ubwiza bw'Imana gituma utabona imbaraga z'Imana cyitwa Uziya mu mvugo yo mu mwuka rero ndifuza ko uyu munsi ubona Imana wowe utarayibona Biblia ivuga ngo twese twakoze ibyaha nitwashikira ubwiza bw'Imana ariko ngo twese dutsindishirizwa kubusa tubeshejwe n'urupfu rwa Yesu Kristo yitanze nk'impongano y'ibyaha byacu banza wihana ibyaha byawe kuko ibyaha icyo gihe n'ibyo Uziya hanyuma Imana ikwiyereke uyibone nawe wizeye Imana ariko uyu munsi urifuza kwibona mu yindi dimension mu rundi rwego ukabona imbaraga zawe mu rundi rwego ukabona gutabara kwayo mu rundi rwego ukabona imisozi yimuka mu buzima bwawe ukabona Imana icinzira hatari nzira haleluya nkuko yacinzira mu nyanja itukura no muri Yorodani birasaba ko uyu munsi nkuko Yesaya byamugendekeye si kuvuga ngo kuri uwo munsi niho Yesaya yiswe umuhanuzi w'Imana ariko hari ikintu cyari kitambitse muri icyo gihe cy'umwami Uziya kigatuma abantu Yesaya nawe atabona Imana kukuriya Uziya yari yafashe umwanya w'Imana mu gihugu na niyo mpamvu uyu munsi kugira ngo ubone Imana nubwo warizeye Yesu nubwo wigeze kwibona mu nzego zitandukanye mu buzima bwawe ariko muri uru rwego Imana iguhamagariyemo kwibona banza urebe mu buzima bwawe niki wakwita Uziya niki cyagutwaye kure y'Imana niki cyabase umutima wawe niki cimuye Imana muri wowe niki wongeye kubimbata yacyo niki cyatwaye ubusabane bwawe n'Imana bya bihe wari ufite byo gusabana n'Imana byo gusoma ijambo ry'Imana ukaritekerezaho ikivuye ukagisangira n'abandi ugatuma benshi bakomera mu Mana ibyo bihe warabitwawe ibyo bihe byaragiye icyabitwaye rero nicyo uyu munsi wakwita Uziya niyo mpamvu kikwiye kuvaho kugira ngo wongere ubone Imana mu rundi rwego uyu munsi Imana yaduhamagaye ariko ari ijambo tubwira dusozereho iyo jambo ni mburi ni warning ni Imana ishaka kutubwira ngo dutekerezeho reka dusome mu kurangiza Matayo ubutumwa bwiza kwa Matayo 18 ku murongo wa 7 kugeza ku murongo w'9 isi zaboneshwa ishano n'ibigusha abantu kuko ibyo bigusha bitazabura kuza uwo muntu uzana ibigusha azabona ishano ariko ukuboko kwawe cyangwa ukuguru kwawe nibigucumuza uguce ugute kure yawe ibyiza nuko wakwinjira mu bugingo usigaranye ukuboko kumwe cyangwa kuguru kumwe biruta ko wajugunywa mu muriro utazima ufite amaboko yombi cyangwa amaguru yombi tusome n'umurongo wa 9 cyangwa ijisho ryawe nirikugusha urinogore urite kure yawe ibyiza nuko wakwinjira mu bugingo usigaranye ijisho rimwe gusa biruta ko wajugunywa muri gehinomu y'umuriro ufite amaso yombi murumva hano n'amagambo akomeye umwami Yesu atubwiye iyi ni warning ni mburi umwami Yesu aratuburiye ibi bintu bikomeye cyane Yesu aravuga ngo atangiye kuvuga ibigusha ibintu bituma abantu bacumura ku Mana ngo uzabizana azabonishyano hanyuma agahita avuga ngo nimba ukuboko kwawe cyangwa ukuguru kwawe cyangwa n'ijisho ryawe ariyo bigutuma ucumura ariyo bikubera Uziya nimba ukuguru kwawe cyangwa ukuboko cyangwa ijisho ariyo bikubera Uziya uyu munsi ariyo bikujyana mu byaha ariyo gutuma ucumura ku Mana ngo wafuma ubikuraho kanogora ijisho gaca ukuboko n'ukuguru
mumenye hano ntabwo Yesu yaravuga ngo umuntu acu kuguru fizikama ahubwo umwami yahoraga avuga mu migani akavuga ibintu bihamba byo mu mwuka ntabwo ari kukuboko kuye guca ariyo ravuga ngo ikintu cyose cyazakubuza kwinjira mu bugingo ukwiye gukora ukushoboye ukakijya kure ukagikuraho mu buzima bwawe urumva ko aya magambo ya Yesu iyi warning Yesu atanze ukutuburira umwami Yesu atanze bihwanye na Uziya turo turavuga mu buryo bw'umwuka uwo ari we Uziya ni ikintu cyose kiguhisha kubona ubwiza bw'Imana aricyo kizatuma unahinebera ujya muri Gehenomu ngira mbone ukubwira abantu bakwira kwizinyigisho zivuga ngo nta murutazima ubaho ngo Imana y'urukundo se ngo yajya kujugunya abantu mu rutazima guti hano Yesu Kristo arahamya yuko mu rutazima uriho nimwemera ibinyoma bya Satani ijuru ririho ry'abakiranutsi n'umurutazima uriho wa Satani n'abamarayika be n'abanyabyaha bazaba barakore Satani nta gushobora wowe guhangana n'ukuri kw'Imana Yesu avuga ibyazi kuko ni rurema wowe uri cyaremwe ni gute ushobora kuvuguruza ibyo yavuze ibyo yavuze nibyo byo ibyo uvuga ntabwo gaciro bifite igihe cyose ibyo uvuga bihamanya nibyo Yesu yavuze ibyawe nta gaciro bifite bizaba biva kuri sekibi hagure umwuka ukuvugiramo Yesu aravuga hano ngo wapfuma uci kuboko cyangwa kuguru cyangwa igisoka rivanamo nimba ari byo bituma uzajya muri Gehenomu ariyo rinija muri vuga umurutazima ari gukinjira mu bugingo icyo Yesu agushakira icyo akwifuriza n'ukugira mu bugingo buhoraho uyu munsi rero ukwiye kumva ibyo Yesu avuga kuruta kumva ibyo abantu bavuga kuko naguza hagarara imbere ukiko gw'abantu kuri wa munsi w'amateka uzagarara imbere ukiko gwa Kristo niwe yashiriyeho kuba umucamanza w'abazima n'abapfuye niyo mpamvu uyu munsi ubugingo bwawe kumenya ko ufite agaciro ntuzabukinishe nuzangemere nk'umuntu ari mu bwato mu nyanja akaba afite igice cya diamant nini hanyuma akaguma agikinisha hejuru y'amazi kikaba cyashobora kumyaka kikagwa mu mazi mu nyanja ntongere kukibona ubuzima bwawe ufite agaciro ton âme précieuse ubugingo bwawe ufite agaciro ntiwemere ibinyoma byose abantu bavuga cyane muri iyi minsi y'ikoranabuhanga muri iyi minsi ya internet muri iyi minsi y'ama réseaux sociaux muri iyi minsi y'imbuga nkoranyambaga hawo umuntu wese ajugunyamo ibyo ashaka hari abantu bise bakoze Imana bakakinisha ibyo bavuga ntibamenye ingaruka biro birakora mu bantu nashaka kukubwira ngo ibyo Yesu avuga nuvuga ibinyanyanye nawe wowe uzabura urakora na sekibi kandi iherezo ni ribi na nibyo Yesu yavuze ngo ibigusha nibizabura kubaho mu isi ngo ariko azabona ishano uzabizana reba ibyo uvuga reba ibyo ushira ku mbuga nkoranyambaga kuri za YouTube nizindi mbuga nkoranyambaga urebe ibyo ushiramo ingaruka yabyo ku bantu kubera yuko ukwiye kumenya ngo ibigusha nibizabura kubaho Imana ni omniscient Imana ifite foreknowledge ifite kumenya ibintu ifite prescience niyo mpamvu yavuze ngo ibigusha nibizabura kubaho ko Satani se kibi arahari n'abantu ashuka barahari ngo ariko azabona ishyano uzazana ibyo bigusha reba inyigisho ushira kuri internet inyigisho uvuga ingaruka yazo nimba zikomeza abantu mu mwuka wo kubaha Imana mu mwuka wo gutinya Imana mu mwuka wo kugendera mu ijambo ry'Imana cyangwa izo nyigisho zawe ayo magambo yawe atuma abantu badohoka mu kubaha Imana bagatangira gusuzugura iby'Imana no kubituka no gutangira kwiha lisansi gukora icyaha no kuvuga umudenezo gukora ibyaha urebe ingaruka yabyo kuko ubugingo utakaza uzabubazwa reka ngaruke no kuri iri jambo niba koko wifuza kubona Imana mu buzima bwawe banza ukure ba Uziya mu bugingo bwawe banza ukure ba Uziya mu mutima wawe ariyo ngoro y'Imana hanyuma ba Uziya nibamara kuvaho ndetse bagapfa burundu mu buzima bwawe uzabona Imana nakabuza nk'uko umwanuzi Yesaya yayibonye igihe umwami Uziya yari yapfuye reka tuname kimitwe yacu uyu mwanya dusenga Imana mwami ndagushima kuri iri jambo ufashe buri muntu wese
kwisuzuma no kureba muri we ibyakwitwa Uziya byose umubutware bwo kubisohora mu buzima bwe bwo kubikura uburundu bigapfa kugira ngo mwami akwibonere yaba abakwizeye ubahe mwami kongera kureba muri bo ibyakwitwa Uziya babivane mu buzima bwabo kugira ngo babone Imana Imana ibone uko ibatabara Imana ibone uko ibazamura Imana ibone uko ibakiza Imana ibone uko ikinzira atari inzira mu buzima bwawe Imana ibone uko ikingura inzugi za kinzi z'umugisha kugira ngo binjire mu mugisha w'Imana nawe utarizera Imana mwami ndagusaba kugira ngo uri atarizera atarakwizera nawe umuyu munsi kumenya ingaruka zo kubaho atakwizera kugira ngo nawe uyu munsi bawuziya abavane mu buzima bwe niba ari kutizera ari we Uziya uyu munsi apfe mu buzima bwe nimba ari ubusambanyi nimba ari ubusinzi nimba ari ibinyoma nimba ari ubuzima bw'uburiganya n'ibindi byaha bitandukanye nimba ari ukujya mu bapfumu nimba ari ukwiringira abantu b'inyama n'amaraso akimura Imana nzima mu buzima bwe ibintu byose byamuhishe mu maso hawe mwami umugirira ubuntu bw'uko abibona abyature imbere yawe abyirukane mu buzima bwe kugira ngo nawe mwami akwibonere uyu munsi amaze guhabwa agakiza gatangwa nawe Kristo ku buntu mu izina rya Yesu Kristo amen ukeneye kurushaho gusobanukirwa urifuza inama waduhamagara kuri 0784 26 18 00 ndetse na 0788 46 00 55 cyangwa ukatwandikira kuri info@bitechurches.net.